Iriwe neza nange ndimeze neza katangiza akaririmbo kacu izuba rirarenze. Ati nzira niyo munzozi uriyo niba imisozi izuba rirarenze ngiriye imwe y'abashumba inka ziratashye abiriwe iyo bari nyakura abimuhira barihanagura iyo mumeze neza nanjye umunsi wagenze neza turashima Imana dore umunsi urashize. Ndavuga mu Rwanda ubwo abandi bari mu bindi bihugu wenda umunsi ishobora kuba ugitangira cyangwa se bwije. Inyenyeri nazo ziraje ikamba ryazo rirazisaga rirasabagira kw'ijuru ry'iwanyu ku kirere cy'iwacu niko kabyino ngaho se jya mu nzu dore imbeho ni yose genda ufata agapira ukinge mu gatuza. Kanizera ko uyu munsi uza kutugendekera neza ntitugire ikibazo cya connection nkaza gushobora no kubabona. Ubushize abantu bari bambwiye ko bagize ikibazo cyo kuba connecte ariko njye nababonaga neza ubwo sinzi ikibazo aho ngaho ko cyari cyagenze. Uyu munsi rero nababwiye ko tuza guca umugani wa Muzigazuba wa Zuba. Hari hamaze iminsi tudahura mu bijyanye n'imigani imigani miremire ariko ndavuga ntabwo ngo abisengeye neza ntibashobora kuba bakeneye umugani muremure nuko ndatekereza ntireka nze kubagezaho imigani. Ubu ni imigani bihari myinshi imigani bihari myinshi. Kanizera ko reaction ubusanzwe ngenda nzibona ariko sinzi ukuntu bisigaye byaragenze ariko nibwira ko wenda ari ukubera ikirere hano ubu turi mu itumba mu gihe abandi benshi bari hari izuba ryinshi ariko ahangaha hari itumba. Ubwo biraza kuba ngombwa ko nifashisha ubundi buryo kugira ngo nze kugenda mbona za commentaire. Ndizera ko yuko byose ko biza kugenda neza. Reka hano ngabanye ijwi kugira ngo nze kubona commentaire wenda ku bundi buryo nkoresheje ikindi cyuma cy'ikoranabuhanga mfite hano. Umugani rero wa Muzigazuba uratangira uvuga ati bya bindi dusanzwe tuvuga ngo harabaye ntihakabe habaye inka n'ingoma hapfuye impyisi mahuma hasigaye inka n'abana gucira umugani w'umurandaranda n'uwurinda ukawurandura uzaramba nkawo. Umugani wa Muzigazuba. Kera habayeho umugani inyamanza inyereye hano niko uyu mugani utangira ngo inyamanza inyereye mu mamera iravuga iti yampaye dusinze zitarashya. ubwo n'amagambo asa n'ayandi asanzwe mvuga. Habayeho umugani inyamanza inyereye mu mamera iravuga iti yampaye niko dusinze zitarashya. Nuko rero ubwo habayeho umukobwa Muzigazuba, ntabwo ari Muzirazuba, yitwaga Muzigazuba wa Zuba. Umusore aza kumureshya, se uwo musore akaba yari inkubaganye.
akaba yarakazanuraga umukazana ataragera mu rugo. Mwumva ko niho yari yabigize akamenyero. Noneho umusore arakwa ararangiza, amaze gukwa uwo musore akaba yitwaga Sengondo. Nuko muri iyo minsi wa musaza se aza kwinyabya, azi ko Muzigazuba ari mu rugo wenyine, iwabo bari bagiye guhinga. Nuko ageze mu rugo asanga Muzigazuba ari mu nzu, kuko n'ubundi yiberaga aho ngaho atasohokaga. Nuko ataragera mu irembo, umukobwa areba ukuntu aha sebukwe intebe. Nuko biramuburira, yohereza akana kabaga aho ngaho, karagenda kamuha intebe mu rugo. Murumva nyine sebukwe w'umuntu waje mu rugo ababyeyi badahari. Nuko umukobwa nyine abwira akana karagenda kajya kumuha intebe. Umugabo aricaye biratinda, kandi yarabonaga ko ba mwana we badahari. Nuko aricara biratinda. Umukobwa nawe ubwo aratetse, amuvugira amata aramuha aranywa. Amuhaye inzoga umusaza aranga aravuga ati, keretse ari wowe uyinzaniye utayihaye umwana niho nayinywa. Nuko yohereza ibiryo nabyo wa musaza arabyanga. Amaze kubyanga, umukobwa yiyemeza gusohoka, kandi ubusanzwe atasohokaga. Nuko ageze hanze ahagarara ku kibungo cy'amase aravuga ati, ye data wagiye guhinga muri ya Nyarubandiyo, se wa Sengondo yiyiziye, namuhaye inturire yiyangiye, namuhaye amavure yiyangiye, ngo arashaka Muzigazuba umukobwa wa Zuba nk'amazi nkarabe. Ubwo ba se na nyina ntibabyumva, kandi nawe uko ahagaze ku kibungo cy'amase, amaguru abatangiye kurengerwa. Ni umugani mwiza cyane, mutega amatwi mwumva iherezo. Nuko amaguru abatangiye kurengerwa, hariho aratigita. Uko atigita akaba ari nako arigita, akarigita mu mase, kuko yari ahagaze nyine ku kibungo cy'amase. Nuko arongera arahamagara ati, ye data wagiye guhinga muri Nyarubandiyo, se wa Sengondo yiyiziye, namuhaye inturire yiyangiye, namuhaye amavure yiyangiye, ngo arashaka Muzigazuba umukobwa wa Zuba nk'amazi nkarabe. Ubwo biba birakomeye. Umukobwa akomeza kuvuga gutyo. Ubwo niko arigita, nibwo akomeza kurigita. Ubwo bamaze kugerwa mu mavega, abamaze kugerwa mu mavi, kandi akomeza guhamagara, arinda kugerwa ku bibero, ariko akomeza kuvuga ati, ye data wagiye guhinga muri Nyarubandiyo, se wa Sengondo yiyiziye, namuhaye inturire yiyangiye, namuhaye amavure yiyangiye, ngo arashaka Muzigazuba umukobwa wa Zuba nk'amazi nkarabe. Nuko ararigita, agerwa mu nda, akomeza guhamagara, nta n'umuntu n'umwe uramwumva. Nuko agezwe mu mutima, ubwo nyine yari agezwe mu mutima, arongera arahamagara, ararigita, agerwa mu ijosi. Mana yanjye! Ubwo aragenda agezwa mu ijosi. Wa musaza abibonye, ari hafi kuzimira, arigendera. Urumva iby'umusaza? Agira atya, arigendera. Nuko arongera aravuga ati, ye data wagiye guhinga i Nyarubandiyo, se wa Sengondo yiyiziye, namuhaye inturire yiyangiye, namuhaye amavure yiyangiye, ngo arashaka Muzigazuba umukobwa wa Zuba nk'amazi nkarabe. Nuko se ubwo nibwo yaje yirukanka, aza umutima udiha. Murabyumva, umubyeyi wumvise umwana wawe uhuruza, aza umutima udiha. Ahageze afata umusatsi gusa, kuko niwe wari usigaye,
aba ari wo asigarana mu ntoki. Umukobwa ararigita, se biramuyobera kubera ko atari yumvise neza, nuko ntiyamenya uko bigenze nyine cyatumye umukobwa arigita. aho arigitiye nyuma, se aza kuhatera akayuzi k'umwungu. Uruyuzi rurakura ariko ruza kugira umwungu umwe, biza kuba nyine umwungu uba igihaza kinini. Wa musore nawe aza kwibutsa iby'ubukwe. Umusore rega nawe yari yararambitse, bimwe bisengeneza, nimujya mujya no gusaba cyangwa kurambagiza ntimukarambike, mujye mukurikirana murebe. Urumva se uriya muhungu yagiye kujya kumushakana umugeni kandi ari aho ngaho. Nuko wa musore nawe ngo aza kwibuka, aza kwibutsa iby'ubukwe bwe. Nuko ibyo ubwo yari aho ngaho ariko ntabwo yari azi ibyo se yamukoreye, ko nta n'undi wari ubizi uretse uwo mukobwa warigise. Bamubwira ko umukobwa yapfuye, bamubwiye ko umukobwa we ngo yapfuye. Nuko arataha n'agahinda kenshi, yibaza n'impamvu batamutumyeho. Cya gihaza kirakura, mwumvise ko byari byarabaye umuhungu. Nuko cya gihaza kirakura, kiba kinini cyane. Nabo kibatera amabengeza, baragica bagisasira utwatsi mu nzu imbere. Mbese bagishyize hafi y'uruhimbi aho baterekaga amata. Bamara gukama amata, musaza wa mukobwa agatereka amata ku ruhimbi, umukobwa nawe akaza kuva mu ruhimbi batabizi, akanywa ya mata. Musaza we aza gukeka ko mushiki we yaba yarakuriye muri rwa ruyuzi, akaba yibera muri icyo gisabo. Nuko aravuga ati, ko mushiki wanjye namukundaga, none akaba ashobora kuba muri kiriya kintu, uwagira rimwe nkakimena. Yumvira inama y'abana, agira inama yo kuvuga ngo reka azakimene. Ati nzakimenya, nimara kukimena nzareba ibirimo. Arongera aribwira ati, reka nkihorere, iby'Imana yakoze wenda izongera ikore ibyayo. Reka dufate agapoze maze tugaruke twumve uko byaje kugenda. Mbega umwana, mbega umusore. Ati reka rwose nze maze mene kiriya gisabo, ariko umenye ibyabyo, ko yahashyiraga amata. N'ibiki byagenze bite? Ubwo ariko hagati aho nashatse kugira ngo dukoreshe na nimero za telefone niba mubikunda, guteranya 250 78 830 24 7, kugira ngo niba hari ibitekerezo mufite mwaduha, niba hari ushaka no kuba yagira icyo avuga, telefone turayifite. Ubwo no kugira ngo tunahindure approche uburyo dukoresha, hanyuma rero tuye turavugana no mwijwi. Plus guteranya 250 78 830 24 7. Mushobora kuba mwahamagara kuri WhatsApp kubera ko murabyumva ndi hanze, ariko washobora no guhamagaza telefone isanzwe nta kibazo, ntago byaba ari bibi. Mukatubwira uko mwumva uyu mugani, cyane cyane ko dufite n'ibisakuzo nabyo turabifite. Ubwo washaka kuza gusubiza yaza guhamagara by WhatsApp akatubwira uko abyumva. Reka shyireho aka karirimbo kacu k'izuba rirenze, hanyuma dukomeze. Urugendo narwo ni rwose, uyu munsi sinkikubonye, fata iyo nzira imwe yo mu nzozi, uririyo mu mpinga y'imisozi, iwabo wabatashye aho
aho dukura abantu impeta y'umubano ibanga rya gihanga. Turashimira cyane Académie Rwandaise de la Culture nk'uko nabibabwiye nibo baduhaye kino gitabo. Imigani ntabwo iracira nubwo twari tuherutse guca umugani, ariko iki gitabo nibo bakiduhaye cyitwa Ubambuze umugani, ni igice cya mbere. Turashimira cyane ko baba baduhaye ibitabo bakadushyigikira bakadutera imbaraga. Hanyuma tugashimira butike Bijaneze Kigali, tugashimira Ultime Griot, nababwiye ko ni abantu ba hano turimo gufatanya mu rwego rwo guteza imbere indangagaciro nyine tugiye kwiza zacu z'umuco nyarwanda zacu zisanzwe no mu rwego rwa Afurika ziba ziri hose: ikinyabupfura, gusangira, kubaha, kwiyubaha, gufatanya, gukundana. Izo ni indangagaciro zisanzwe. Ubwo nabo hari ibyo bakora mu minsi itatse tugiye tubabwira, bitwa Ultime Griot. Twebwe turimo gufatanya nabo, ninagaruka mu Rwanda tuzakora dufatanye. Ubu bufatanye ni bwiza bugiye bashaka ko we mufite intego imwe yo guteza imbere umuco. Hanyuma abo dushimira ni ikigo cy'ingoro z'igihugu z'umurage mu Rwanda, nabo biteguye kudutera inkunga, kudutera ingabo mu bitugu muri iki gikorwa cyacu cyo gusoma igitabo no guca umugani. Kamureke tusome twumva aka karirimbo. untambira ubishaka nanjye nige gutamba, untambira ubishaka nanjye nige gutamba. Kamerekeye aho, ubwo reka nkomeze. Nuko rero ubwo tugeze aho wa muhungu yagize atya, aravuga ngo reka amene kiriya gisabo. Ariko abana bisengeneza ntabwo ari byiza. Kera iyo umuntu yamenaga igisabo hari imihango bagomba kumukoreraho, kandi imihango ikomeye cyane, amasubiyo bakamugira ibyo bamuvugiraho n'ibiki. Nuko ibyo mbivuga aha ngaha ntabwo ari, ariko ni umugani hano nyine uwo muhungu yihaye yigiriye inama yo kuvuga ngo reka amene kiriya gisabo. Nuko umukobwa yibera aho ngaho, musaza we aryumaho ntiyagira icyo abwira iwabo, kuko ajyaga amushyira amata nyine akajya kuyanywera hariya. Nuko umukobwa akomeza kujya yinywera amata ibyo bwagendaga, uriya musaza we akagenda akayashyira ku ruhimbi. Nuko baza rero kugira ubwo bose bagenda bari mu rugo, bata urugo bose baragenda, nta n'umwe wasigaye mu rugo n'umwe. Ubwo umukobwa ava muri cya gisabo aza gukukira. Murabizi ababyeyi bari gukurikira bari kumwe n'abana, musobanurira abana gukukira icyo bivuga. Umukobwa arasohoka aza gukukira inyana hanze, arahakondora. Gukondora no kugira gute, no gukubura nyine, ugakubura byose, ugakubura. Kera twaga dukora nyine, n'ubu ngubu kandi birakorwa. Ndavuga nyine umukobwa ukabyuka kare ugakondora. Nuko arakubura, akubura imbuga yose. Ndabisobanuye gukondora gukubura nyine, akubura imbuga yose. Nuko akubura imbuga yose, kandi nyina atarajyaga abikora. Nyina ntabwo yajyaga abikora, ariko umukobwa araza arakondora byose, arakondora. Nuko arakondora. Nyina ntabwo nta na kimwe yakoraga, kubera ko yari ifitiye agahinda nyine ku mwana we muzigazuba. Baje bageze mu rugo, bavuye nyine aho bari bagiye, baraza bareba urugo ukuntu rumeze, akazi kose kakozwe. Nuko bose barumirwa, bibaza uwaba yabakuburiye mu rugo rwose. Musaza we aza aramuneka uriya mukobwa. Ubwo icyo gihe ababyeyi babo bari bagiye, bari basize nanone hadakondoye n'inyana zidakukiye, kuko uwo mukobwa yavagamo akaza kubikora. Nuko umukobwa ava muri cya gihaza, nanone arakondora, kukira inyana ahantu hose, ntakondora ahantu hose. Musaza we aramwitegereza neza, aribwira ati kiriya gihaza nzakimena. Umva bwa kabiri abitekereza atyo.
umukobwa nanone arongera yisubira mu gihaza, ubwo umuhungu yatari yakimena. Musaza we nawe akomeza kumumenyera ya mata, ashyira ku ruhimbi, bategura uruzinduko rwa kure. Wa musore nawe akihisha mu gikari akitegereza mushiki we. Umukobwa aza gukondora nanone no gukukira inyana z'iwabo, ndetse ajya no ku irembo. Noneho agira cyo noneho aragenda ajya no ku irembo, kuko ntawe yikangaga, yarabizi ko iwabo bose bagiye, yari azi ko bose bazindukiye kure. Nuko umusore amuca hirya, aragenda ajya mu nzu, cya gicuma arakimena. Umusaza w'igicuma arakimena, cya gisabo nyine arakimena. Umukobwa asubiye mu nzu asanga cya gicuma bakimennye, abura aho yirukira, mbese abura iyo agana. Yiyemeza kuba aho iruhande rw'uruhimbi nyine rw'iwabo, ariko ntiyashobora gusubira muri cya gisabo. Iwabo baraza, se na nyina baramubona, baratangara cyane. Ubwo nyine yari yavuze ko asubiramo, baratangara cyane, bagwa mu kantu, ariko bafite n'ubwoba buvanze n'ibyishimo ko bari bongeye kubona umwana wabo. Muzigazuba aba aho ngaho, cyakora arareshywa, akaza kureshywa n'abandi. Kureshywa n'iki? Kurambagizwa. Nuko aza kureshywa n'abandi. Babisenge neza banyuma babwira nyine kugira ngo Ikinyarwanda cya kintu cy'umwimerere. Yego hari kurambagizwa ariko no kureshywa. Aza kureshywa n'abandi. Nuko abo bana nyine ko bari bamushatse nyine ko ajya ababera umugeni, nuko areshywa n'abandi. Nuko baramufata bamushyingira abandi, bamukorera ubukwe. Imihango yandi yose twarebye muri cya gitabo yose irakorwa, gufata irembo, gusaba, gukwa, ariko nyine batura za nka zose, batura za nzoga zose, bakora ibintu byose. Nuko umukobwa baramushyingira, bataha ubukwe, agira urugo rwiza, aratunganirwa. Sijye wahera hahera se wa Sengondo. Mwese ndabasuhuje, Honorable Saidati, n'abandi mwese sako mutanye munyoreza imitima, mwese ndabasuhuje, kandi mbabwira ngo ndanabakumbuye. Nanateganyije kubacira uyu mugani wa Muzigazuba wa Zuba. Nuko nguko umugani usozwa gutyo. Hanyuma umukobwa nyine ashyingirwa ahandi. Abashaka kumpamagara kuri WhatsApp nababwiye nimero guteranya 250 78 830 24 76. Uyu mugani ni kimwe mwumvisemo, ni kimwe wakwigisha abantu, ni iki wigishije urubyiruko rwacu, ni iki wigishije abisenge neza. Mushobora kuba mwabyandika cyangwa se mugahamagara, nabwo uburyo numva nashyizeho, kandi kuko hari abantu benshi babaye nk'abashaka kugira ngo bajye bavuga no mu ijwi. Ndavuga ntireka bibakoreye nta kibazo. Uyu munsi twagize umugani mwiza cyane wa Muzigazuba. Abari i Burayi mwese namwe nabasuhuje, abari muri Amerika, abari muri Canada, abari mu Rwanda, mwese nabasuhuje kuri uyu mugani mwiza cyane wa Muzigazuba wa Zuba. Harimo ibintu bitandukanye birimo, icyo bitwigishamo ni indangagaciro yo kwiyubaha. Kwiyubaha ni ibintu bikomeye cyane. Bigaragara ko uriya musaza se muri uyu mugani bigaragara ko atiyubashye, kuko yaragiye umuhungu we warambagizaga umukobwa aba ari ugenda ujya kwivugira. Rero ni ngombwa ko tugira indangagaciro yo kwiyubaha nk'uko dukunda kubivuga bitandukanye. Umuntu agomba kwiyubaha. Uriya musaza nk'uko mwabyumvise, aho kugira ngo agende avugira umuhungu we, yaragiye aba ari we wivugira. Ntabwo ari byo. Kwiyubaha ni ikintu gikomeye. Byatumye n'uriya mukobwa agira impungenge, atangira kujya arigita. Nuko amaze kurigita, ubwo ndasubiramo wenda batabyumvise, amaze kurigita baza
gutera uruyuzi aho yarigitiye, nuko haza kuvamo igisabo aba ari cyo iwabo baragisoroma bagishyira ku ruhimbi, hanyuma rero akajya avamo akajya gukora imirimo yo mu rugo. Nuko yakora imirimo yo mu rugo, nyuma musaza waza kumena cya gisabo, nababwiye ko atari byiza kubisenyereza kumena igisabo, ariko umuhungu yarakimennye, yamaze kukimena, hanyuma wa mukobwa agura aho asubira. Ubwo nyine abandi baramureshya baramutwara. Bashobora guhamagara plus 250 883 24 7 iyo ni indangagaciro ya mbere tubonyemo yo kwiyubaha. Ariko se indi ndangagaciro mwe mubona muri uyu mugani ni iyihe? Hanga rya gihanga. Kandebe ku yindi mashini. Ukunde nzabone icyo nkubwira. Tarimiro anga apare sinzi ukuntu nsigaye ntabwo nkibona ubutumwa bwanyu ako kanya, ariko biba ngombwa ko nkoresha iyindi apare kugira ngo nzibone. Ukwezi kuraka muze mubaganirize. Nuko reka nzishake komantere zanyu ku yindi apare. Ndabona abantu bagiye basuhuza batandukanye. Chantal Miro ndagushimira ukuntu uhora ukora izi partage ugasangiza abandi. Ibingibi tuba turimo gukora nabyo ni ibintu byiza, turabyishimira cyane. Indangagaciro yindi yabonetsemo ni iyihe rero? Indangagaciro ijyanye no kwitonda. Buriya kwitonda ni ikintu cyiza cyane. Mu Kinyarwanda turavuga muri ya migani ngo uwitonze akama ishashi. Ni umugani mwiza cyane tujya duca mu Kinyarwanda tukavuga ngo uwitonze burya akama ishashi. Uriya musaza iyo yitonda yari kuzabona uriya mugeni, ariko kubera kwitwara kuriya byatumye umugeni atamubona, bamushyingira abandi. Ariko n'uriya mukobwa nawe yaritondaga, murabona ko agiraga n'amasoni. Yari yanze kugira ngo aze kugira ibyo ajya guha sebukwe, akajya atuma umwana. Yatumaga umwana avuga ati ese buriya data bukwe nawe. Kera rega abantu bagiraga n'amasoni, abantu bagiraga isoni. Honorable Saidata akambwira ati umarirungu ndagukunda sister, nanjye urabizi urukundo byo urabizi byo rurahari aho ngaho hafi aho. Chantal Mira akavuga ati nibyo voisine Saidata. Chantal komera ngo iminsi myinshi mukasuhuzanya mwese, ni byiza, ni ibintu byiza cyane. Ni byiza muri izo komantere zose mwagiye mushyiraho. Ariko igihe cyose mushobora no kuba mwanahamagara. Indi ndangagaciro rero twabonyemo nyine twavuze ibijyanye no kwitonda, ni ibintu bikomeye cyane. Hakabamo n'ikintu kijyanye no gushishoza. Mwababyeyi mwe, mwabavandimwe, gushishoza ni ikintu cyiza cyane, kubera ko murabona uriya mwana ukuntu yitwaye. Yararebaga akavuga ati ese ababyeyi bagiye, se ndabigenza nte se. Ubwo yiberaga ku ruhimbi, akaba ariho bamuzanira amata. Gushishoza ni imyitwarire umuntu ashobora kugira afite amakenga mu byo akora byose. Kugira amakenga ni ngombwa mu byo ukora, kugira ngo n'ubwo bushishozi bwo kureba imyifatire y'uriya musaza. Ese umusaza koko, mwababyeyi mwabavandimwe, umuntu agiye gusabira umuhungu we yarangiza agasubira inyuma akajya kwibariza, ntabwo ari byo. Ni ibintu bitari bizima. Arambwira ati ntasanzwe, uriya musaza ntabwo yari asanzwe, ntabwo byari byo. Damiya baravuga ngo wacikanywe. Nibyo pe, wacikanywe. Ukabonye umusaza utagira isoni wagiye kurambagiriza umuhungu we, aho kugira ngo bari barambagiriza akagenda akaba ari we wivugira. yaje yivugira. Umusaza wagiye kurambagiriza umuhungu we, hanyuma rero akajya abwira umukobwa ngo namuzanire amata, namuzanire inzoga. Umukobwa nawe yari afite gushishoza, aho kugira ngo bagenze bityo akagenda agatuma umwana
ngo bari bujya kubizana. Hanyuma rero umukobwa aragenda ajya hejuru y'amase atangira ku icukiro ry'amase, hanyuma rero akatangira guhamagara iwabo kubera ko bagiye guhinga. Uko abivuga agenda yika, agenda yika, bigera ku mavi, biragenda bigera ku kibero, biragenda bigera mu nda, biragenda bigera mu gatuza. No ku mukobwa agiye kubura, no ku mukobwa hasigara umusatsi kubera ko ise yumvise rya jwi rye, aza yirukanka, aza no gutabara ko yumvaga umukobwa arimo guhamagara ati ese wa Sengondo yaje mu rugo mudahari, yaje yivugira. Ngayo nguko umugani w'uyu munsi wa Muzigazuba wa Zuba. Twinjire mu bisakuzo. Dufite ibisakuzo 5 kuko dusigaye twakugira ibisakuzo byinshi kugira ngo mutagire, kugira ngo abantu tubareke bajye mu kandi kazi. Gashyiraho ibisakuzo bikeya ariko maze nshyiraho akaririmbo keza. Nabwiye ngo ushobora guhamagara guteranya 250 7 8 8 ushaka gutanga ibitekerezo akaba akabitanga en direct. Ubwo ni kuri WhatsApp, ariko ushaka no guhamagara direct nta kibazo. Damian ati ndabasuhuje mwese ba Peace, ba Karenzi, mwese mudukurikira, mwese rwose twishimiye kubana namwe. Reka nzane ibisakuzo. Kashyireho indirimbo ya yindi dukunda cyane yitwa Kibera Inka, n'umukobwa w'umutima, umunyarwandakazi wa wundi w'umutima. Bamwe twagusuhuje ariko urubavu twarubuze. Urubavu ruri heza. Ndi umukobwa, nta pose gatoya kubera uyu mukobwa Muzigazuba, murabona ko ari umukobwa w'umutima. Hano Abidjan rero gumeze neza, ariko ndi hafi kuzuye ibibuga by'indege. Mwamenye ko bigiye gufunguka, nahangaha ku tariki ya mbere bizaba byafungutse, ejo bundi ku tariki ya mbere, ariko nta kigiye uzari icyizere ko aragiye Dani cyese, nta cyizere mfite cyo ko bafungura ikibuga. Hano tariki ya mbere z'ukwa 8 barafungura, no mu Rwanda naho tariki ya mbere z'ukwa 8 niko hatemejwe. Nuko rero birashimishije cyane ubwo azaza. Ngiye kuvuga ngo nzaza amahobere, ariko gusaza bakiriho gupeperana ntacyo, ariko byibyo nzaba mbabona. Muri Nyampinga ndishimye cyane, bamitekereje ko ngiye kuza. Yego nahangaha hameze neza, urumva nyine ndi kumwe n'undi muryango wa hano Imana yanyihereye, Imana yampaye. Undi muryango wa hano ariko no mu Rwanda nyine n'ishingiro n'imizi yanjye. Arakurikira ari mu masoko nk'umukobwa wo mu rugo. Ariko abandi bagabo, abandi bana umusuhuriza. Yego Karenzi rwose ndizera ko ugiye kwandika mu kanya mu bisakuzo, mugasubiza Kibera Inka muri Nyampinga. Kandi mbashimira iyo mudukurikira, iyo dusoje tukabona mwari benshi. Hano abantu biga bambwira ngo ariko nyese wagiye ushyira n'igifaransa. Avuga igifaransa buriya ndakizi, nzagerageza. Ariko nzabikora nzi ko nibwo nzakigerageza kuwa mbere no kuwa gatanu. Muri abo bana navuga ngo turimo gukorana na Timidriyo, kuko numva mvuga Ikinyarwanda cyane kandi nacyo navutse mvuga n'indi mizinziganana. Nzajya nkoramo amakosa muzihangana kuko ntabwo ari ururimi rwanjye rw'ababyeyi banjye, ururimi rwa data, ururimi rwa sogokuru wanjye, ururimi rwa sogokuruza, nirwo ngomba kuvuga rw'Ikinyarwanda kandi nkagerageza kukivuga neza. Kuko ko tukivuga neza ni nayo mpamvu twanashyizeho gahunda yo muze dusome igitabo, muze duca umugani, tukanoza ururimi rwacu tukaruvuga naho ugiye bakabura nyine ko umunyarwanda ibyo, ariko bikajyana n'indangagaciro, bikajyana n'imyitwarire. Ariko sagaho tuyararehe koko sagaho. Ubwo reka twinjire mu bisakuzo.
ubwo nibyo nakanyuzemo nyibwo nibyo navugaga muri bya babandi birirwa nyine bansaba ko navuga no mu ndimi zabo. Nzagerageza kuvuga icyo bita devinette, nzagerageza guca imigani mu gifaransa, nzagerageza gusoma ibitabo mu gifaransa. Nzabikora azaba ari kuwa mbere no kuwa gatatu, ni iminsi nabaye kuko ubundi ngikora ubundi iyi gahunda murabizi ngikora kuwa kabiri no kuwa kane no kuwa gatandatu. ubwo rero ko abo ngabo bari turimo gukorana, twatangiye gukorana bashaka kuvuga no mu gifaransa nabyo. Nabonye Sagawuti yagize impungenge ati niko tugiye kuzavanga oya ntabwo nzavanga n'igifaransa, ikinyarwanda ukwacyo n'igifaransa nkagiha umunsi wacyo. Ubwo twinjiye mu bisakuzo rero, twagiye sakwe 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 sakwe. Sagawuti ntabwo arahari ntaho yagiye, arahari arahari. Ba Maurice Muhanga di muri uraho umeze neza, suza mu rugo. Sagawuti ati ndabasuhuje vraiment, oya ntabwo ari vraiment ndabasuhuje. Sakwe sakwe soma, ndabona Daniel yafite ibisakuzo umunsi bitanu ko nagize n'umugani muremure. Ngira ibisakuzo bitanu ariko byoroshye cyane. Niki sakwe sakwe soma, niki kigira izina ntikigire ibara. Niki kigira izina ntikigire ibara. Yani magambo nakubwira ngo nagutera icyo utazi kigira ibara, kigira izina ntikigire ibara. Nagutera icyo utazi kigira izina ntikigire ibara. Niki? Sakwe sakwe, nagutera icyo utazi kigira izina ntikigire ibara. Utanzi nkayitorwindi, njya mumenya kugira kwitura abantu babagiriye neza. Umva niki? Yego Kare, ndishimye cyane ko usubije. Inshuti Juve Karenzi ati ni amazi. Sakwe sakwe, nagutera icyo utazi kigira izina ntikigire ibara. Ndi umukobwa. Mwashyizemo imitima myinshi ariko mwagiye mwohereza n'imitima mukayohereza abantu. Nagutera icyo utazi kigira izina ntikigire ibara. Karenzi Graphic Filmmaker aratubwira ngo ni amazi. Hari abandi ikirere nkaha uri umwari, ikirere nkaha. Nshuti ngaho tubwire ni igiki? Honorable tubwire ni igiki? Ni iki nagutera kigira izina ntikigire ibara? Karenzi yatubwiye ngo ni amazi. Mutubwire ni igiki? Ahubwo mwakiyobewe koko. Sege munani. Ababishoboye mwahamagara plus 250 24 7 250 7 8 830 24 ati kibere nkaha uri babinga. Sagawutu ati ngiki? Sagahu n'ubwa mbere bwangu ngicyo. Nagutera kigira izina ntikigire ibara. Ni amazi n'umuyaga. Ni amazi ni umuyaga. Mwohereza imitima kuri Graphic
mwohereza imitima kuri kuri Karenzi, mwohereza imitima myinshi cyane kuri Karenzi, imitima myinshi cyane kuri Karenzi. Felicitation. nimumwoherereze ni amazi cyangwa se umuyaga. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, icyo ni cyoroshye nk'icy'abana rwose. Sakwe soma. Niki cyatanze umuzungu kwambara karuvati? Kandi hari abana bamwe batakiza, arabisenyereza bamwe batakiza. Sakwe niki cyatanze umuzungu kwambara karuvati? Niki cyatanze umuzungu kwambara karuvati? Niki cyatanze umuzungu nta cyane cyatamuzi. Niki cyatanze umuzungu kwambara karuvati? Sakwe soma. Niki cyatanze umuzungu kwambara karuvati? Ati kiberina uri ntabinga. Jean-Pierre Sagauta ati ni ikiyoni. Damien ati ni imiyoni. Imiyoni ni iki Damien? Bose amanota agenda avaho. Ubwo inote ntuza igisubizo kimwe n'amanota abiri umunsi ko ari ibisakuzo bitanu. Karenzi abiri ye yayabonye. Niki cyatanze umuzungu kwambara karuvati? Karenzi nawe ati ni ikiyoni. Damien ati ni ikiyoni. Ati kibera inka bati kibera inka. Dufata babiri ba mbere. Ubwo nibyo ni ikiyoni. Imitima myinshi. Imitima yagiye myinshi. Mwohereze imitima. Mwohereze imitima n'ibikumwe. Mukazinga iturwindi yutanzinga. Iturwindi utanze inka iturwindi. Icyo ni icya kabiri. Ubwo nibyo ni ikiyoni. Ubwo mwese mwagikoze ari Karenzi wiki Damiyani na Sagautu nibo bagikoze. Niko kare uratubwira ngo ni igitoki. Bababwiye mwa bantu abisengereza bamwe baraba abisengereza bamwe baba tugira nisengereza kare ntabwo ari igitoki. Ni ikiyoni. Uzareba ikiyoni ukuntu kimeze. Ubwo abantu bamwe na bamwe baraho bashobora kuba babibona. Ikiyoni kiba gifite karavati kiyubashye cyane. Rero niyo gihagaze kiba gifite karavati yacyo. Ni ikiyoni. Gakwaye Jean-Pierre wiriwe neza. Oya Sagauta twasomye izina rye ariko Damien twasomye izina rye. Oya twarisomye kandi twamuhaye amazina amanota ye twayamuhaye rwose amanota y'abiri. Ntabwo akiburana ni ukuri ni ifura pe. Ntabwo aburana kuko ibyo byose yubatse izina mu bisakuzo ku buryo turayibona tugahita tubona ko ari byo. Reka ngire igisakuzo kindi cya gatatu. Noneho aka kagabo ni gato ariko kakwirukana so. Sakwe aka kagabo ni gato ariko kakwirukana so. Niki? Aka kagabo ni gato ariko kakwirukana so. Ntegereza ibisubizo. Aka kagabo ni gato
ariko kakwirukana so. sakwe sakwe soma akagabo ni gato ariko kakwirukana so ni iki? ntumva Karenzi ntabwo ajya aburana, yabyemeye avuze ngo ni igitoki. Alexia ego kwa Alexia Rwamagana kuko mu buvuye Rwamagana wabaga Alexia. Alex uraho satani wanyu zarusaga. Uyu munsi nabonye nta kibazo cya connection cyabaye. wamuburaniye wikombe yakwinikiza inka ze. Akagabo ni gato ariko kakwirukana so. sakwe soma akagabo ni gato kakwirukana so. Amaso ariko ni amaso hafi. maze zavumera zikabumerera kiberera. sakwe akagabo ni gato kakwirukana so. sakwe akagabo ni gato kakwirukana so. kale no Jean Pierre akatubwira ngo ni uruyuki. akubwira ngo ni uruyuki. Ndusha Janvier uraho neza. Karenzi akatubwira ngo ngicyo. akagabo ni gato kakwirukana so. mwese murimo kudukurikira ndabashimiye. amaso nyine murabona amaso nuko yabyiringiye. sakwe akagabo ni gato kakwirukana so. sakwe akagabo ni gato kakwirukana so. ngati akanyarira jisho saga utati ni uruyuki ati kiberina. sakwe akagabo ni gato kakwirukana so. ni uruyuki inota iba igiye kuba mikeya. ni ndabona habaye sagahutu aha umwanzi ubwo ubutaha nzazana ibisakuzo byinshi. uyu munsi ari speciale umugani. ndabona hari hatangiye kuba ikibazo cya connection nese ko mbona kibaye nk'igitungana. abaye nk'igitungana bitanze inka.
Iteka kumeza bane natwe twese ubwo naho ubutaha connection nibwira ko nabwo izagenda neza. Musuhuze bose babwire ko tubakunda. Imana komeze ibahe. Mwibagirwe ururimi rwacu ruraduhuza. Mwibagirwe ururimi rwacu ni ikintu gikomeye cyane. Ururimi rwacu ruraduhuza. Iyo mutangiye kurekera ama connection mba nabibonye ubwo naho ubutaha ubwo tuzagira ejo bundi dusha janvier wa rouge ariko nta kundi none se ko mbona murashaka se nkomeza ibisakuzo bibiri byari bisigaye ndizige kugeza kuri uyu munota. Karenzi yari afite amanota na Sagaruka yari afite amanota 4, Karenzi na Damiyani yari afite amanota 2. Reka ngire icyanyuma cya bonus. Nari maze gusezera none ndabona hari umwana uri avuga ati urakoze ndusha janvier, urakoze cyane. Niki cyatanze umuzungu cyo gusezerana? Niki cyatanze umuzungu kwambara kugenda mu ivatiri? Sako sako. Niki cyatanze umuzungu kugendera mu ivatiri? Sako sako. Niki cyatanze umuzungu kugendera mu ivatiri? Amara kugifate tugendere mu ivatiri. Niki cyatanze umuzungu kugendera mu ivatiri? Ndushanga aho gisubiza. Yamwe hari ikibazo cya connection Sagaruka yarakivuze nuko nanjye yareberega nange ndi umuntu. Ndikomeze. Okay. Niki cyatanze umuzungu? Urakoze cyane Karenzi. Ibi byose bigutera imbaraga. Niki cyatanze umuzungu kugendera mu ivatiri? Ivatiri mwese murayizi ivatiri tuzibona. Niki cyambere cyatanze umuzungu kugendera mu ivatiri kandi ivatiri ari we wayikoze? Ati kiberinka uri nyampinga. Niki cyatanze umuzungu kugendera mu ivatiri? Abana abisenge nizanga mujye muza mu kiganiro mujye ibintu byinshi. Sako sako soma. Niki cyatanze umuzungu kugendera mu ivatiri? Kiberinka. Sako sako. Niki cyatanze umuzungu kugendera mu ivatiri? Niki cyatanze umuzungu kugendera mu ivatiri? Ko narimo kubona ibisubizo se naho bigenze ariko mana wowe. Niki? Sophie ati nakanyamasyo. Ati kiberinka uri nyampinga. Sako sako. Niki cyatanze umuzungu kugendera mu ivatiri? Muri iki gitaramo cyacu abisengereza bacu abyo tuba dusangira nabo mu bumenyi bukeya aribwo tubana mu bitaro aribwo tuvana mu bitabo, aribyo tuvana mu byo twavanye ku babyeyi bacu, ku basogokuru bacu, basogokuruza. Baravuga ngo utaraganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze. Abisengereza mujye mugira umwanya wo kuganira n'ababyeyi banyu. Ubwo ibyo nabyo ndimo kuvuga biba biri kuri kwa mama. Utaraganiriye na nyina ntamenye icyo nyirakuru yasize avuze. Ubwo nawe akabonera umwanya wo kugira ibyo amwigisha. Karenzi ati ni akanyamasyo. Jean Pierre ati ni akanyamasyo. Nibyo ni akanyamasyo. Akanyamasyo. Mwohereza imitima rero. Mwohereza imitima n'ibikumwe. Mwohereze imitima n'ibikumwe. Gisakuzo cya nyuma. Jean Pierre ubwo ugize amanota 6. Ariko Jean Pierre uri umuhanga. Ariko nawe abisengereza nabo baba baje nabo ari abahanga. Damia ngo ngicyo. Reka ngabanye. Damia ubwo ntabwo ukizi koko. Icyatanze umuzungu kugendera mu ivatiri na akanyamasyo. Uzareba akanyamasyo hari imodoka yitwa VW. Urabona gasa nkayo.
ngenda muri vewe ariko akunda akanyamasyo kameze abazungu n'imodoka kera mubirebye mu bihe by'ibikoroni mu gihe cya kolonisation cyangwa se cy'ubukoroni byagaragara ko imodoka abantu abazungu bagendagamo zari akenshi zari za vewe cyangwa se akenshi yari amavewe urareba rero akanyamasyo ukuntu kameze nka vewe kandi iyo kagenda nyine ubona ari akanyamasyo nyine ukuntu kagenda kameze nka vewe niyo mpamvu bangu sakwe soma abazungu baje akanyamasyo icyanyuma rero noneho uko nabiteganyije uzimya undi atera umuriro ntatera umuriro uzimya undi ni iki umuriro uzimya iki uzimya undi sakwe ndera umuriro nagutera agapfuka hana distance hagati y'abantu kugira ngo twese turwanye corona virus ni ngombwa kubyibutsa ntaho icyorezo cyagiye cyagomba gufatanya corona virus kuko abayobozi b'irira nkuko bahora babikangurira kurwanya corona virus agapfukamunwa metero imwe hagati y'umuntu gukaraba intoki umuriro uzimya undi ngaha ndabiboheye nabyanditse inteko nyarwanda y'iranga mwese
igisubizo ni igishirira kiguye mu mazi ashyushye. Reka rero dusezeraneho amanota. Wa mbere nk'uko bisanzwe abaye sagahutu chocolate, sagahutu shokora, hanyuma cyangwa se ururabyo nibwo budashobora kugabanya, hanyuma Karenzi na Damiyani ngo muraga gusangira icyo muza guhitamo ni umuriro uzimye, undi ni igishirira kiguye mu mazi ashyushye. Ashimiye kubana namwe, dukomeze dufatanye guteza imbere umuco wacu, mwibagirwe ururimi rwacu ruraduhuza. Nawe rero Uwiteka akomeze abane natwe twese. Ubwo naho kuwa gatandatu reka nizere ko connection nabwo izaba yagenze neza. Mwibagirwe ku rurimi rwacu ruduhuza, mwibagirwe ko coronavirus igihari. Dufatanye twese tuyirwanye. Amakosa 3 ejo bundi nasomye abantu barimo kugenda bakora. Cya mbere kumva ngo umuntu n'umuvandimwe wanjye, kumva gukora akabuye wanjye umuvandimwe nkontera corona tukambara ntabwo boye ntabwo ko nta kundi buraza kureba video Uwiteka komeza nego ariko shanta siga yubahe koko cyane Uwiteka. Bye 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 bye.